twese twifitemo ubushobozi bwo gukundana n'umuntu. Hari benshi bafite abo bakundana n'inkundo zabo zikomeye, akana bafite abo bakundana gusa bakaba bakwibaza niba abo bakundana ari bo banyabo. Nero ufite uwo mukundana gusa ukaba wibaza niba ari we wanyawe ukeneye mu buzima bwawe. Twateguye iki kiganiro ngo tuganire ku bimenyetso bitandatu byakwereka ko uwo mukundana ari we wanyawe. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Ikimenyetso cya mbere cyakwereka ko muri kumwe ari we mukunzi wawe wa nyawe ni ukudatinya kumwerekana mu nshuti zawe n'imiryango. Gutera intambwe ukerekana umukunzi wawe mu nshuti n'imiryango ni ikimenyetso gikuru nawe cyakwereka koko ko umukunda. Bivuga ko utewe ishema nawe kandi ukeneye ko n'abandi bose babibona bakamumenya. Niba rero ugira ingingimi iyo bigeze ku ngingo yo kwerekana uwo ukunda mu nshuti n'imiryango, muri wowe ukumva udashaka kumwerekana cyangwa se ukabana mwerekana ariko uri kubihatwa, birumvikana ko amahirwe menshi ari uko utaranzura. Niba kandi nawe ari uko, ibyo kukwerekana atabikozwe ingingo yigezwa ahita yisimbuka, ukabona ko adakeneye ko inshuti ze n'umuryango we n'abandi baba banazi ko mukundana babamenya, amahirwe menshi ni uko atagukunda. Ikimenyetso cya kabiri cyakwereka ko muri kumwe ari we wanyawe ni uko agushyigikira. Uwo mukundana agufasha mu gufata imyanzuro itandukanye ugira mu buzima, akanagushyigikira mu nzozi zawe. Niwo mukundana atari umufana wawe wa mbere gusa, ahubwo akaba anagufasha kubaka ibyo ushaka kubaka, yaba kubaka inzozi zawe cyangwa se ikindi waba ukeneye. Amahirwe menshi ni uko ari uwanyawe. Dr. John Gottman avuga ko amakupure arambana akanabana neza arabasha gufashanya kubaka ikintu mu buzima, bakagira ikintu bafashanya mu gihe badafite icyo bahuriraho, urukundo rwabo rukunze kutaramba. Uri kumwe n'umuntu ugushyigikira akagutera imbaraga mu byo ukora byose, akagushyigikira agashaka kukujya mbere mukagira ibyo mugeraho, uyu yumubungabunga. Ikimenyetso cya gatatu cyakwereka ko muri kumwe ari uwanyawe ni uko umukunda. Muri uwo muntu ukunda n'uwudakunda uba umuzi. Hari benshi bakundana berekana ko bakundana, ariko muri bo buri umwe abizi neza ko adakunda uwo byitwa ko bakundana. Mu bushakashatsi kaminuza ya Texas yakoze, yasanze uwo ukunda byanze bikunze umutekerezaho, umutekerezo w'umwaba muri kumwe cyangwa mutari kumwe. Rero n'uwo mukundana guhora mu mutwe uramukunda, gusa niwo umutekerezo w'umuwe cyangwa se akuvugishije urabyumva ingano y'urwo umukunda. Ubwo niba yumvamo neza koko ko umukunda, akaba guhora mu bitekerezo ibyawe byose akabizamo. Nta kiza nko gukundana n'uwo ukunda, ntuzakora ikosa ngo ube wagira uruhare mu kumutakaza. Ikimenyetso cya kandi cyakwereka kuri kumwe n'umuntu wa nyawe ni uko muhoza imigambi. Uwo mukundana yaba ari usigaye ari we mujyanama wawe wa mbere. Ibyo upanga gukora byose nayo ibyo apanga gukora byose buri umwe akaba birimo, mukaba musa nk'abakoze ikipe isenyera umugozi umwe. Niba bimeze uku, uri kumwe n'umuntu wa nyawe. Niba ari kuri kumwe n'umuntu utanakeneye kumenya ibyo upanga n'ibyo utekereza, ujye mu byawe ujye mu biki ntibimureba, akaba atanakeneye ko umenya ibyo apanga, ibyarimo ibyaha ugiyemo, mbese ubuzima bw'adakeneye kubwinjiramo, amahirwe menshi ni uko n'ubundi byazarangira utabwinjiyemo. Ikimenyetso cya gatanu cyakwereka ko uri kumwe n'umuntu wa nyawe ni uko buri umwe yakiriye buri kimwe cy'undi. Nta muntu n'umwe utagira ibyiza n'ibibi, nta utagira ubushobozi n'intege nke. Bivuga ko kwakira buri kimwe cya buri umwe bikubiyemo kwakira ibibi bye n'intege nke ze. Uri kumwe n'umuntu wifitemo ibyo udakunda, ukaba witeze ko uzamuhindura akaba uko ubishaka, akaba hari intege nke afite utakwihanganira, akagira n'ibindi bikubera bibi udakunda, ariko ukavuga uti nzamuhindura. Amahirwe menshi ni uko nyuma wazasanga waribeshye. Guhindura umuntu ntabwo byoroshye, umuntu byapfa korohera guhindura n'ukwihindura. Rero niba nawe ubwawe kwihindura byarakunaniye, ntuzibwire ko uzabasha guhindura undi utari wowe. Niba uri kumwe n'umuntu ukaba utabasha kwihangana intege nke ze ngo ubane n'ibibi bye, ukaba wizereye mu kuzamuhindura, wazabyicuza. Ikimenyetso cya gatandatu cyakwereka ko uri kumwe n'umuntu wa nyawe ni uko atakubangikanya n'abandi. Uri kumwe n'umuntu uhora akuratira ba ex-sebe, agahora akubwira ibyiza byabo, mbese amagambo ye akaba atahoramo ibyiza by'inkundo yabanjemo. Uyu ntaranyurwa n'urukundo arimo, hari ibyo agikumbuye mu nkundo zabanje, ntugire ngo aragukunda.
Niba uri kumwe n'umuntu meze uku ejo bahoze bakunana akaba yagaruka mu buzima bwe, amahirwe menshi no kuzahita wisanga uri wenyine. Ubwo rero niba uri kumwe n'uwanzuye kubana nawe, iby'amateka yabanje wapa adakeneye kubizana mu rukundo rwanyu, akaba ari we wenyine areba atareba ku ruhande, ibyo kugeranya urukundo rwanyu n'izaba ndabona ntabijyemo, ntuzamutakaze. Twaganiraga ku bimenyetso bitandatu byakwereka ko uri kumwe n'umuntu wa nyawe, niba iki kiganiro kirimo byagufashije, nijyamye ko cyafasha n'undi, bityo wagisangiza. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ni Berarime, ndabashimiye.